Mwiriwe. Uyu munsi tugiye guteka ibiryo byoroshe kandi biryoshe. Ibishyimbo n'inyama, ibirayi n'urusenda ruwo mu bwoko bwa poivron. Tugiye guteka ibifite uburyohe bitoshe neza ku buryo uzifuza guha akazi abatetsi bose bahembwa menshi. Mwiteguye guteka na kabahanga? Ngaho tugire vuba dutangire. Mbere na mbere dukeneye ibikoresho biza. Mtaguca inzira. Ibikoresho biza ni ingenzi kugira ngo dutegure amafunguro meza kandi aryohe. Niba ufite ibikoresho biza bizagufasha gukora akazi neza kandi vuba. Iki si igihe cyo guteka na kabana. Tugomba gukora nk'abahanga mu guteka. Ibi bisaba kwitonda no gukoresha ibikoresho biza. Dukoresha ibikoresho bisha biza kandi biza kugira ngo duteke ibiryo biryoshe. Ibikoresho bituma akazi kaba koroshe kandi kanyura. Inyama zinka, izintama cyangwa ingurube. Hitamo yo ukunda. Inyama nziza ni ingenzi mu guteka. Zikurura uburyohe bw'ibiryo kandi zigatuma biryoha. Shaka ifite akariro gato kugira ngo iryohe. Hafi ikilo kimwe kirahagije. Inyama ziteguye neza zishobora gutuma amafunguro yawe aba meza cyane. Ibishyimbo byo muri frigo birakwiriye hano. Ibishyimbo ni biza cyane kandi byuzuye intungamubiri. Ntampamvu yo gutakaza umwanya ubitonora. Ipaki ikilo kimwe irahagije. Ibishyimbo byo muri frigo biroroshe kandi bihuse gutegura. Dukeneye ibirayi bizakomeza ishusho yabyo nyuma yo kubiteka. Hafi ikilo kimwe kirahagije. Ibirayi ni ingenzi mu mafunguro menshi kandi biryoshe cyane. Urusenda rumwe runini rwa poivron ruzongera uburyohe n'uburyohe. Urusenda rutuma ibiryo biryoha kandi bigahumura neza. Igitunguru. Ibice bibiri by'igitunguru biciriritse. Igitunguru ni ingenzi mu guteka kuko gituma ibiryo biryoha kandi bigahumura neza. Turashaka ko byoroha kandi biryohere. Igitunguru cyokeje gituma ibiryo biryoha cyane. Tungurusumu dutatu twaciwe. Tungurusumu ituma ibiryo biryoha kandi bigahumura neza. Kuko tungurusumu ituma byose biryoha, sibyo? Tungurusumu ni ingenzi mu mafunguro menshi kandi ituma ibiryo biryoha cyane. Inyanya ebyiri nini ziciwe. Inyanya ni ingenzi mu mafunguro menshi kandi zituma ibiryo biryoha cyane. Umufa umusemburo w'inyama, inkoko cyangwa imboga. Hafi igikombe kimwe kirahagije. Umufa utuma ibiryo biryoha kandi bigahumura neza. Amavuta ya elayo. Yo gukaranga inyama n'imboga zacu. Amavuta ya elayo ni ingenzi mu guteka kuko atuma ibiryo biryoha kandi bigahumura neza. Umunyu na puwavuro. Bishiremo uko bikwiriye. Umunyu na puwavuro ni ingenzi mu guteka kuko bituma ibiryo biryoha kandi bigahumura neza. Ibyatsi bisha, persil, thyme cyangwa romarin. Uduhandure duto twaciwe. Ibyatsi bisha bituma ibiryo biryoha kandi bigahumura neza. Noneho reka tuvuge ku nyama. Shira umunyu na puwavuro ku nyama wahisemo. Shusha isafuriya cyane. Shiramo amavuta ya elayo make. Hanyuma ukarange inyama impande zose kugeza ibonye ibara riza. Turi kuiteka yose hano. Turi kuiha ibara gusa. Kura inyama mu isafuriya wishire ku ruhande. Mtukarabe isafuriya. Ibyo bice bijimye ni uburyohe bwiza. Kata ibirayi mu ibice bito. Ongeraho amavuta ya elayo make mu isafuriya hanyuma ushiremo ibirayi. Biteke ku muriro uringaniye kugeza bitangiye korosha no guhinduka umuhondo woroshe. Wibuke ntituri kubiteka ngo bibe isupu. Turashaka ko bigire ishusho, bigire akantu ko kurya. Igice gatanu guteka ibishyimbo. Mu gihe ibirayi birimo biteka, oza ibishyimbo byo muri frigo n'amazi akonje. Ibi bizabifasha gukomeza ibara ryabyo ry'icyatsi kibisi. Iyo ibirayi hafi kwera, shira ibishyimbo mu isafuriya ivange. Turashaka kubishusha gusa atari ukubigira isupu. Igice cya gatandatu guteka byose hamwe. Noneho ni igihe cyo guzoguza uburyohe bwiza bwose. Mu isomo ry'uyu munsi tuziga uburyo bwo guteka ibiryo biza kandi byuzuye intungamubiri. Uyu mwanya ni mwiza cyane kuko tuzareba uburyo butandukanye bwo gutegura ibiryo bitandukanye, byose bikaba bifite uburyohe budasanzwe. Shira igitunguru, tungurusumu na poivron mu isafuriya hamwe n'ibirayi n'ibishyimbo. Ibi birungo byose bifite akamaro kanini mu gutuma ibyacu birushaho kuryoha no kugira intungamubiri nyinshi. Igitunguru na tungurusumu bituma ibiryo birushaho kugira impumuro nziza, naho poivron itanga uburyohe bwihariye. Biteke iminota mike kugeza igitunguru cyoroshe. Igihe igitunguru cyoroheje ni ikimenyetso cy'uko ibirungo byacu byatangiye gutanga uburyohe bwabyo. Ibi bituma ibiryo byacu birushaho kuryoha no kugira impumuro nziza. Hanyuma, shira inyanya zaciwe mu isafuriya hanyuma usukemo umufa. Inyanya zituma ibiryo byacu bigira uburyohe bwiza kandi bigatuma bifata irangi riza. Umufa nawo utuma ibiryo byacu birushaho kuryoha no kugira intungamubiri nyinshi. Shusha kugeza bitangiye kubira buhoro, hanyuma usubizemo inyama mu isafuriya. Ibi bituma inyama zacu zifata uburyohe bw'ibirungo byose twashizemo kandi bigatuma zoroha neza. Upfuke isafuriya ubike buhoro bibuze isaha imwe, cyangwa kugeza inyama zoroshe cyane.
igihe cyo guteka gishobora gutandukana bitewe n'ubwoko bw'inyama ukoresha, ariko ni ingenzi ko wihangana kugira ngo inyama zorohe neza kandi zifate uburyohe bwose bw'ibirungo. Igice cya karindwi: gutunganya ibiryo ku isahani. Iyo inyama zimaze kwera neza, zikure mu isafuriya uzireke zipfufuke iminota mike. Ibi ni ingenzi cyane kuko bituma inyama zoroha kandi zikarushaho kuryoha. Mu gihe ziri kuruhuka, imitobe y'inyama irakwirakwira neza mu nyama zose, bigatuma ziba nziza cyane ku isahani. Ibi bizatuma imitobe y'inyama ikwirakwira neza, bigatuma zoroshe kandi ziryoha cyane. Niba ushaka ko inyama zawe ziba nziza cyane, ni ingenzi ko uzireka zipfufuke neza. Ibi bizatuma ziba zifite uburyohe bwihariye kandi zoroheje. Mu gihe inyama zirimo zipfupuka, ongera umunyu na puwavuro mu isosi nibiba ngombwa. Ibi bizatuma isosi yawe irushaho kugira uburyohe bwiza kandi bwuzuye. Ushobora no kongeramo ibindi birungo ukunda kugira ngo isosi yawe irusheho kuba nziza. Kugira ngo ubitange, shira ibishimbo ku isahani. Ibishimbo ni ingenzi kuko byuzuza inyama kandi bigatuma isahani yawe igaragara neza. Ushobora gukoresha ibishimbo by'icyatsi cyangwa ibindi biryo bikungahaye ku ntungamubiri. Kata inyama mo uduce duto uyishire hejuru y'ibishimbo. Ibi bizatuma isahani yawe igaragara neza kandi itere akanyamuneza uyireba. Gukata inyama mu duce duto bituma zoroshe kurya kandi zikarushaho kuryoha. Shiraho utubabi tw'ibyatsi bisha kugira ngo wongere ibara n'uburyohe. Ibyatsi bisha bituma isahani yawe igaragara neza kandi ikagira uburyohe bwihariye. Ushobora gukoresha ibyatsi nk'ibitunguru by'icyatsi, coriander cyangwa parsley kugira ngo wongere uburyohe n'ubwiza ku isahani yawe. Igice cya munani: ijambo rya nyuma. Ngibyo, ibishimbo n'inyama, ibirayi na poivron, ibiryo byoroshye byateguwe neza. Wibuke ko guteka ari ugushiramo imbaraga, gukora neza no gushiramo akantu gato ku buhanga. Noneho jya mu gikoni unyereke icyo ushoboye.